KPR Sadari yongera amasezerano Mikel Arteta. Arteta ati ndishimye cyane kuba bakomeje kungira icyizere kugira ngo nkomeze kuba umuyobozi w'ubwato. Avuga ati Edu yaranganirije ati ni proje turimo kandi proje itanga icyizere. Imyaka itatu yongereye amasezerano Mikel Arteta, ibyo amaze gukora muri KPR Arsenal ni igitekerezo cyiza cyane kuba bamugumana. Ntacyo bitwaye kuri ikipe ya Arsenal. Umutoza wagaragaje mu by'ukuri ko hari byinshi yahinduye muri ino ekipe. Kuri Mikel Arteta kumwongera amasezerano ugenda ahamya ko ni igitekerezo cyiza kuri ko uburyo bw'imikinire Arsenal yubatse, abakinnyi agenda azana, uburyo ikipe yagiye ashyira ku murongo, ukabona ko yabashije guhatana muri ino myaka ibiri itatu ishize, ubona ko yari abikwiye mu by'ukuri. Hari icyo yerekanye ko ari ubumenyi mu by'ukuri bufatika yakuye ku mutoza mwene wabo Pep Guardiola n'umundi wo muri Espagne. Gusa igihari umwongereye amasezerano ni byeritse na byiza rwose. Yego, ntago nge rwose no kuba batamwongera amasezerano nari mbishyigikiye. Ariko se kumwongera amasezerano noneho ugiye kumufasha iki? Aha, uzi ikintu mbona kuri Arsenal gikenewe. Ntago wabasha guhangana n'iyi Man City utari gukora ibijyanye n'ibya Man City. Nibyikora, ibyikora ni ibiki? Zana bakinnyi. Sibyo, aka kanya oba Arsenal iri guhura n'ikibazo cy'abakinnyi bo hagati. Wibuke ko ni ikipe yarekuye Emil Smith Rowe. Yego, yagiye muri Fulham. Yego. Ikipe yarekuye Edinetti ya muri Atak. Aha, Edinetti yaragiye. Les Nelson yaragiye. Les Nelson yagiye muri Fulham. Sibyo, aka kanya ubu bahise banavunikisha Mikel Merino, Martin Odegaard na kongeraho na Gabriel Jesus nawe yaravunitse. Ari kubisanzwe bize. Arsenal yongiyemo mu bo yongiyemo. Nibyo yashyizemo Carafiori yarakenewe, ishyiramo na Mikel Merino wayisuvunika. Ariko se kuko byari bihagije kugira ngo ubashe guhangana? Ntabwo byari bihagije. Impamvu bitari bihagije ni uko umukinnyi agomba gusinyisha itasinyishije, yahise uyu nguyu yatoye nk'umukinnyi mwiza wo kwezi kwa munani muri Portugal. Icyo nagiye kukubwira ubu ni iyihe mpamvu Arsenal yanze gusinyisha Victor Gyokeres? Kubizi ko Premier League ikenera rutahizamu kandi bikeneye munyine, ubukeneye effective, ukeneye abakinnyi benshi. Icyo kintu Arsenal itakibashije kugikora. Ibikino byarongerwe none muri Champions League. Aka kanya Guardiola nta Rodrigo afite. Ariko arabizi ko arahari Mateo Kovacic. Na Matheus Nunes asigaye aza gatera umupira. Nunes, reba Jack Grealish ubu ngubu niwe Pio bagiye kugenderaho. Ubushize yari umukinnyi udakina. Rero Arsenal imwongera amasezerano ariko bamufashe n'icyo kintu cyo kongera effective. Nko muri winter transfer window mu kwezi kwa mbere bakore move ko byagenda kose. Bakore move bajye muri ikipe ya muri Portugal bashaka ino munyasuede Victor Gyokeres. Ni risk clause ya miliyoni 86 z'amapondi niba ushaka amafaranga. Niba ushaka igikombe urashora. Cyane, nta kundi byagenda. Ubwire Arsenal yakina na ekipi ya Tottenham Hotspur, dusigaye amasegonda 60. Twari kugira umwanya waje kuba tubiganira, tuzanakomeza tugende tubigarukaho. Ariko ubwo abakinnyi batandukanye ntabwo bahari, Tottenham yo yiteguye umukino Edmo. Tottenham yiteguye imikino. Ubwo ikitegerejwe ni ukumenya ku munsi w'ejo Ange Postecoglou agatanga update kuri Richardson, kuri Mickey van den Ven ndetse na Dominic Solanke, tukamenya nimba bazakina. Ariko ni match ikomeye uko byagenda kose. North London derby, bari derby niyo bakinnyi baba badahari, abasigaye nabo ni match y'abakinnyi kurusha ko ibi yabatoza burya. Yego, baba bakaniye cyane umukino uzaba ukomeye cyane. North London derby ubwo Manchester United ho bita Erik ten Hag ubwo mu masegonda make cyane yasubije Ronaldo amubwira ati yagiye muri Saudi Arabia, ariko rero se yemerewe kuvuga. Ubwo Ronaldo wavuga ati ten Hag azazira kwanga kumva. None se akora iki? Akora iki? Nyuma kumbwira ati umva Rudi van Nistelrooy mwumve ntago yo. Bari yo Ferdinand ngo abumve. Abumve nibyo ibyo amubwira. Cristiano ibintu yamubwiye nibyo Fred. Kuko natabikoreritse bizamugora mu byukuri. Ubona ko ari umugabo ushaka w'igitsuru ushaka ibintu bye, kandi ibintu bye ntibyaramwangi. Yanze kumva inama bamugire. Byazagenda bite? Bizarangira bamurekuye rwose. Ubwo ni ekipi ya Manchester United izaba iri gukina na Southampton. Chelsea ya Enzo Maresca izaba iri gukina na ekipi ya twese tubigarukaho. Izaba Chelsea ni nziza mu bijyanye no gutsinda, ariko izaba iri kwa Bournemouth nayo ifite ikibazo muri defense. Izajya itsinda nibyo, ariko Chelsea nayo irinjizwa cyane.
Ebwo ni English Premier League tuzakomeza kugira tuganira na Liverpool imeze neza nubwo have Elliot yavunitse ariko abandi barahari zabiri gukerana ekipe zaba yakire ekipe Nottingham Forest Liverpool ni nayo mpamahirwe gyewe yo kubiza challenging ikipe nanye niyo ndi kubona rwose ntangaje kare pe nkurikije uko bimeze nanye ntangaje niyo maze kubona nanye niyo ndi kubona rwose niko bimeze rwose ubwo mu gihugu cy'Ubudage na abashampiyona bazengaruka ku mikino itandukanye iriyo muri Espagne amakuru ariyo uwo bita Mbappe acotera kubwira ati azatsina ibitego kandi nawe arabizi ko agomba guperforminga ariko abantu bakibaza bati ese ari Mbappe ari Vini ninde ugomba kuyobora iyi project kuko twagiye tubona ekipi ya Real Madrid tuvuga tuti ifite Ronaldo niwe uri ku ruhembe ifite Karim Benzema Ronaldo yagiye niwe utwaye ese ninde utwaye hagati ya Ronaldo ya Vini ndetse na Mbappe na Kadebagari tuzagera umwanya uhagije wo kuba twaganiraho ubwo n'ibindi byinshi bihari bikungane burayi rwose minota iyo yarangiye iba yarangiye ibyo wabuze byose ibyo wafite byose minota yarangiye iba yarangiye reka dusoze soze dushimira cyane Gorilla Games urabeti news kuri WhatsApp akadomo play Gorilla Games akadomo com cyangwa se ukoresha USSD code na kanyeri 8 7 8 urwego betting hamwe na Gorilla Games gahunda nyinshi cyane zirimo twazigarutseho dushimiye cyane team technique yadufashije Bishop ndetse na bagenzi bari kumwe mashimiye cyane ngushimiye cyane nawe Dimo natangiye bikubwire nti mangaha ni gake gake transfer window nagira afunga so ko nagira afunga mu gereke ko ryarari rifunze ariho bari basigaye ibyo mu Rwanda riracyafunguye yego yako byari rifunga kandi bari free agent kandi nago uri free agent Sine cyane rero wakoze cyane Dimo. Asante cyane Ritsiye. Yeye mwakoze cyane kubana natwe gahunda za Isibo TV zo zirakomeje mukomeze kugubwa neza mudukurikira nyagasana barinde kandi Imani ikomeze kwa imigisha myinshi cyane. Wabasha guhangana ni Imani City utari gukora ibijyanye n'ibya Man City. Nibyo ikora. Ibyo ikora ni ibiki? Zana bakinnyi. Sibyo. Ritsiye aka kanya oba Arsenal iri guhura n'ikibazo cy'abakinnyi bo hagati. Wibuke ko ni ikipe yarekuye Emil Smith Rowe. Yego, yagiye muri Fulham. Yego. Ikipe yarekuye Edinetti ya muri Attack. Aha, Edinetti yaragiye. Les Nelson yaragiye. Les Nelson yagiye muri Fulham. Sibyo, aka kanya ubu bahise banavunikisha. Mikel Merino, Martin Odegaard na kongeraho na Gabriel Jesus nawe yaravunitse. Ari kubisanzwe bize. Arsenal yongiyemo mu bo yongeyemo. Nibyo yashyizemo Carafiori yarakenewe ishyiramo na Mikel Merino wayisuvunika ariko se kuko byari bihagije kugira ngo ubashe guhangana ntabwo byari bihagije impamvu bitari bihagije nuko umukinnyi agomba gusinyisha itasinyishije yahise uyu nguwo yatoye nk'umukinnyi mwiza wo kwezi kwa munani muri Portugal icyo nangiye kukubwira ubu nihe mpamvu Arsenal yanze gusinyisha Victor Gyokeres kubizi ko mi Premier League ikenera rutahizamu cyane cyane kandi bikeneye mu nyine ubu ukeneye effective ukeneye abakinnyi benshi icyo kintu Arsenal itakibashije kugikora ibikino byarongerwe none muri Champions League akakanya Guardiola nta Rodrigo afite ariko arabizi ko arahari Mateo Kovacic na Matheus Nunes asigaye azagatera umupira Nunes reba Jack Grealish ubu ngubu niwe Pio bagiye kugenderaho ubushize yari umukinnyi udakina rero Arsenal imwongera amasezerano ariko bamufashe n'icyo kintu cyo kongera ubwo nko muri winter transfer window mu kwezi kwa mbere bakore move uko byagenda kose bakore move bajye muri ikipe ya muri Portugal bashaka ino munya Swede Victor Gyokeres ni risk ya miliyoni 86 z'amapondi niba ushaka amafaranga niba ushaka igikombe urashora cyane nta kundi byagenda ubwo Arsenal yakina na ekipi ya Tottenham Hotspur dusigaye amasegonda 60 twari kugira umwanya wahejeje kuba tubigana no tuzanakomeza tugende tubigarukaho ariko ubwo abakinnyi batandukanye ntabwo bahari Tottenham yo yiteguye umukino Edmo Tottenham yiteguye imikino ubwo ikitegerejwe no kumenya ku munsi w'ejo Ange Postecoglou agatanga update kuri Richardson kuri Mickey van den Ven ndetse na Dominic Solanke tukamenya nimba bazakina ariko ni match ikomeye uko byagenda kose no Frand and Derby bari Derby niyo bakinnyi baba badahari abasigaye nabo ni match y'abakinnyi kurusha uko ibi yabatoza burya yego baba bakaniye cyane umukino uza ukomeye cyane no Flanders and Derby ubwo Manchester United ho bita Erik ten Hag ubwo mu masegonda make cyane yasubije Ronaldo amubwira ati yagiye muri za Stade Arabia atari ko rese yemereye kuvuga ubwo Ronaldo wavuga gato ten Hag azazira kwanga kumva none se akora iki akore nyuma kumbwira tumva Rudi van Nistelrooy mwumve ntago yose bari yo Ferdinand ngo bumve abumve nibyo ibyo amubwira Cristiano ibintu yamubwiye nibyo vre kuko natabikorera itse bizamugora mu byukuri ubona ko ari umugabo ushaka uhigitsura ushaka ibintu bye kandi ibintu bye ntibyaramwangi
Kajashaka kumva inama bamugira. Gihanze kumva inama bamugira. Byazagenda bite? Bizarangira. Bizarangira bamurekuye rwose. Ubwo ni ekipi ya Manchester United izabiri gukina na Southampton, Chelsea ya Enzo Maresca izabiri gukina na ekipi ya twese tubigarukaho izaba. Chelsea ni nziza mu bijyanye no gutsinda. Ariko nayo izabiri kwa Bournemouth. Na ifite ikibazo muri defense. Izagitsinda nibyo, ariko Chelsea nayo irinjizwa cyane. Ubwo ni English Premier League tuzakomeza kugira tuganira na Liverpool imeze neza nubwo Harvey Elliott yavunitse ariko abandi barahari izabiri gukina na ekipe izaba yakira ekipe Nottingham Forest. Liverpool ni nayo mpa amahirwe ngewe yo kubiza challenging ikipe. Nanjye niyo ndi kubona. Rwose ntangaje karepe. Nkurikije uko bimeze. Nanjye ntangaje. Ni maze kubona. Nanjye niyo ndi kubona rwose. Niko bimeze rwose. Ubwo mu gihugu cy'Ubudage na abashampiyona bazo ngaruka ku mikino itandukanye iriyo muri Espagne, amakuru ariyo uwo bita Mbappe acotse arakubwira ati azatsina ibitego kandi nawe arabizi ko agomba guperforminga. Ariko abantu bakibaza bati ese ari Mbappe, ari Vini, ninde ugomba kuyobora iyi project? Kuko twagiye tubona ekipi ya Real Madrid tuvuga tuti ifite Ronaldo, niwe uri ku ruhembe, ifite Karim Benzema, Ronaldo yagiye, niwe utwaye. Ese ninde utwaye hagati ya Rona ya Vini ndetse na Mbappe na Kadeba? Gahari tuzagira umwanya uhagije wo kuba twaganiraho. Ubwo n'ibindi byinshi bihari bikungane burayi rwose. Minota iyo yarangiye iba yarangiye, ibyo wabuze byose, ibyo wafite byose, minota yarangiye iba yarangiye. Reka dusoze. Soze dushimira cyane Gorilla Games, urabeti nyuze kuri watchatu akadomo play Gorilla Games akadomo com cyangwa se ukoreshe USSD code na kanyeri 8 7 8 urwego betting hamwe na Gorilla Games. Gahunda nyinshi cyane zirimo twazigarutseho. Dushimiye cyane team technique yadufashije, Bishop ndetse na bagenzi be bari kumwe. Mashimiye cyane, ngushimiye cyane nawe Dimo. Natangiye bikubwire nti mangaha ni gake gake. Transfer window nagira afunga. So ko nagira afunga. Mu gihe cy'uko ryarari rifunzwe ariho bari basigaye. Ibyo mu Rwanda riracyafunguye. Yego, yako byari rifunga kwa bari free agent. Kandi nagwe uri free agent. Sinde cyane rero wakoze cyane Dimo. Asante sanelitsiye. Yeye mwakoze cyane kubana natwe. Gahunda za Isibo TV zo zirakomeje. Mukomeze kugubwa neza mudukurikira. Nyagasana barinde kandi Imana ikomeze kwa imigisha myinshi cyane.